Buriya rero kureka ingeso yo gusambana ndetse gusambana n'abagore benshi cyangwa se n'igitsina gore cyishi cyane cyane uri umugabo birashoboka cyane kuba wabireka. Kuba wareka ingeso birashoboka cyane, ariko bigasaba gufata icyemezo gikomeye cyane ndetse no kuba wakora ku mpamvu zibitera. Dore inama rero zagufasha, ngiye kuguha inama zigera ku 8 zagufasha, ariko nanone nkwereke na gahunda ushobora kugenderaho kugira ngo bizakunde byibuze nko mu mezi 3 ube wabivuyeho burundu. Njye mugiye kubana mu kiganiro nitwa Gisa. Ikintu cya mbere, menya impamvu rero ubikora. Itekerezeho neza. Ese ni irari rikabije ribitera? Ese ni ukurambirwa? Gushaka kwiyumva neza cyangwa se wenda ni igitutu cy'inshuti? Kumva neza impamvu ni intambwe ya mbere yo guhinduka. Ikindi cya kabiri, fata icyemezo ndetse kandi icyemezo gihamye. Guhindura ingeso ntibitangirira ku bandi, bitangirira ku cyemezo cyawe. Iyemeze neza, ndetse niba ushaka ko ubihagarika burundu ubikure mu kubivuga gusa, ahubwo bishyire no mu bikorwa. Ikindi cya gatatu, irinde ibintu bigukururira kubikora. Niba hari abantu, inshuti cyangwa se wenda ibikorwa bikujyana mu iyo ngeso, gerageza kubigabanya cyangwa se wenda kubireka burundu. Ikindi, shyiraho imipaka. Niba uri mu rukundo cyangwa se wenda ushaka kubaka umuryango, iyemeze kuba inyangamugayo. Irinde kugirana ubushuti bushobora kukuyobya. Icya gatanu, shaka ibindi bikorwa bisimbura iyo ngeso. Wenda rimwe na rimwe jya kora agasiporo, wiga ibintu bishya, cyangwa se wenda winjire nko mu bikorwa byubaka nk'akazi, ubucuruzi, cyangwa se wenda gufasha abandi mu dukorwa twa hato na hato. Ibi bigabanya ibihe ndetse n'ibitekerezo byagutera gusubira muri iyo ngeso. Icya gatandatu, ganira n'umuntu wizeye. Ushobora kuba wabikorera mu inshuti zawe zizewe, umujyanama cyangwa se wenda umuyobozi w'idini. Kuvuga ikibazo cyawe bigufasha kubona ubundi buryo bwo kubikemura. Burya rero nta kintu kitagira ibibazo ndetse n'ibigeragezo. Rero itegure guhangana n'ibyo bigeragezo. Ntibivuze ko uzahita ubireka burundu umunsi umwe. Niba usubiye inyuma ntucike intege, ahubwo ngera ugerageze, wongere wiyemeze. Icya 8, tekereza ku ngaruka zabyo. Buriya rero gusambana n'abagore benshi bishobora guteza ibibazo by'ubuzima nk'indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina, guhungabanya umubano ndetse n'icyizere cyawe. Ni byiza ko ushaka gahunda wenda ifatika, aho niho impinduka itangirira. Dore urugero rwa gahunda rero ushobora gukurikiza. Uyigire iyawe ndetse ukurikije ubuzima bwawe. Wigire iyawe, uyihindure ukurikije ubuzima bwawe. Icyumweru cya mbere kugeza ku byumweru 2, kwisobanukirwa ndetse no gutangira. Andika impamvu ushaka kureka iyo ngeso: ubuzima, icyubahiro, umuryango cyangwa se dini, yewe n'ibindi. Ikindi, menya neza ibigukurura, nk'urugero wenda inshuti zimwe, kunywa inzoga nyinshi, interineti, cyangwa se wenda kurambirwa nijoro. Fata icyemezo, uvuga uti ndashaka guhinduka, kandi ubyandike aho uzajya ubona buri munsi. Icyumweru cya 3 ndetse kugeza ku cya 4, kugabanya ibikugerageza. Irinde aho uhurira n'ibishuko byinshi nka karabu, cyangwa se wenda ahantu ujya uhura nabo mu biganiraho cyangwa se muganira imibonano mpuzabitsina. Aho ngaho ugomba kuhirinda. Gabanya cyangwa se wenda reka kunywa inzoga niba bikujyana muri iyo ngeso. Tangira gushyiraho gahunda y'umunsi, akazi, siporo, cyangwa se wenda gusura inshuti nziza zawe zo mu buzima bwawe. Nugera mu kwezi kwa 2 rero, gusimbuza ibintu bimwe na bimwe iyo ngeso. Injira muri siporo nko kwiruka, gym, cyangwa se wenda umupira. Shaka ikindi kintu gishimishije wakora, wenda nko kwiga, ubucuruzi buto buto, cyangwa se wenda no kwisomera ibitabo. Jya wiyibutsa buri munsi intego yawe. Ukwezi kwa 3 rero, kubaka imyitwarire mishya. Shyiraho imipaka mu mibanire yawe n'abagore. Wirinde ibiganiro cyangwa se wenda ibihe bishobora kugukurura. Niba ushaka umubano uhamye, tekereza ku buryo bwo kubaka urukundo rufite icyerekezo. Ganira n'umuntu wizeye, inshuti nziza cyangwa se wenda umujyanama, buri cyumweru. Buri munsi rero, tangira umunsi wawe wibaza uti, ese ni iki ndi bukore cyanyubaka? Irinde igihe kinini uri wenyine udafite icyo ukora. Niba igitekerezo kije, gihindure vuba vuba. Ujye ukora siporo, ujye gusura nk'umuntu, cyangwa se wenda ujye
gukora ikindi kintu cyangwa se ujye gukora ikindi gikorwa. Buriya rero iyo usubiye inyuma nk'ibi bintu, nk'uru rugendo rwo kureka kuba wasambana n'abagore benshi cyangwa se wenda kuba wareka ingeso y'ubusambanyi, inama nakugira ni uko utacika intege, ntusenye gahunda yawe kubera ko ukoze ikosa rimwe. Ongera wibuke impamvu watangiye, ongera ushyireho ingamba zikomeye aho byananiranye. Icyo nakubwira rero, iyi gahunda si y'umunsi umwe, ni urugendo. Ikintu cy'ingenzi ni ukwihangana ndetse no gukomeza kwiyubaka buri munsi. Ndagushimiye cyane wabanye nanjye.